yasashimwe bene data mena bari mu rusengero ndabasuhuje mu izina rya Yesu hanyuma suhuje n'abandi bose bazumva ijambo ry'Imana kuri kuza Yesu TV Imana yabahindigisha mwese amena muyakire mu izina rya Yesu amena tugiye kumva ijambo ry'Imana uyu munsi Imana yabahaye nanone ijambo ryiza cyane tugiye gufashwa tugiye kugira ibihe byiza cyane cyane kumva ijambo ry'Imana reka banze nsabe Mama Pasteur asome afite kuvugaho mu izina rya Yesu ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turarisoma muri Yesaya ibice 44 turareba ku murongo wa 21 ngeze ku 22 reka tuhasome mu izina rya Yesu Nuko Yakobo we Isiraheli we wibuka ibyo kuko uri umugaragu wanjye ni njye wakuremye uri umugaragu wanjye Isiraheli sinzakwibagirwa neyuye ibicumuro byawe nk'igicu cya rukokoma ibyaha byawe mbikuyeho nk'igicu ngarukira kuko nagucunguye amena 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 ni ijambo ryiza cyane ni ijambo numvise umwuka ampata kuvugaho nonaha ni ijambo umuntu wese aza kumva ko akeneye kuribwirwa imana itangiye ivuga iti yewe Yakobo we Israel we muzi ko Yakobo ni umwuzukuru wa Aburahamu Isiraheli Isaka Yakobo yadubirwa izina yitwa Isirayeli amukomokaho bitwa Abayisirayeli aya magambo yasoma nahise numva nibuka uburyo umuntu aganiriza umuntu akunda murabona ndakuze ariko nagize igihe cyo gukunda nagize fiance ariyo madamu wanjye mumaze kubona mu kanya ndamukunda cyane hanyuma mugateza amagambo y'urukundo namwe abajene abaseribateri cyangwa se n'abafite ba fiance n'abafite abadamu n'abafite abagabo hari amagambo tujya tubwira abo tubanye cyangwa se abo tugiye kubana amagambo meza cyane amagambo yurutsa umutima aya magambo ameze gutya aba akenewe burya mu bintu bimwe mu byubaka ingo zacu neza ni ukubwira uwo mwashakanye uti ndagukunda iryo jambo nubwo wenda utakumva kuvuza ikintu kinini cyane kibyibushye ariko mujye mubwira abo mwashakanye umubwire uti ndagukunda ni ijambo ryiza cyane ushobora kubivuga wenda utabyitayeho cyane ariko mujye munabyitaho nyine kuko birakenewe burya abadamu cyane cyane bakeneye kubwirwa ngo ndagukunda umugabo akabwira umudamu ati ndagukunda umudamu akabwira umugabo ati ndagukunda abafiyanse ukabwira uwo mugiye kwa ati ndagukunda ni ijambo ryiza cyane aya magambo yasoma nasanze ntabataniye cyane nk'uko abantu bakundanye bavugana uwiteka yakunze Yakobo cyane uwiteka yakunze reka mbere kuri Aburahamu uwiteka yakunze Aburahamu cyane niyo nari nabwiye abantu bavuga ngo Aburahamu ngo ni inshuti y'Imana Aburahamu iyo uvuze Aburahamu uba uvuze inshuti y'Imana kandi Imana yavuze ngo uzaba umugisha ntabwo yavuze ngo uzatanga umugisha uzaba umugisha ubwo Aburahamu yahindutse umugisha kandi ngo uzakuvuga neza wese nawe azakubikiramo azahabwa imigisha kandi uzakuvuga nabi azaba ikivume uwiteka yakunze Aburahamu bityo n'umwana bya Isaka arakundwa n'umwuzukuru wa Yakobo arakundwa ahindurirwa izina yitwa Isirayeli kugira ngo azakomokeho n'Abisirayeli abo rero ni barimo kubwirwa aha ngaha
ngo yewe Yakobo we yewe Isirayeli we aya magambo narayasomye numva njye numva nanyije urukundo rw'Imana numva nange ndikubwirwa gutyo ndagira ngo nawe ubwirwa n'Imana gutyo izina ryawe simbivuze ngo yewe wowe we umugaragu wanjye Imana yavuga ngo yewe Yakobo we Isirayeli we wibuke ibyo wibuke ibyo kuko umugaragu wanjye nijye wakuremye uri umugaragu wanjye abisubiyemo Isirayeli sizakwibagirwa sizakwibagirwa neyuye ibicumuro byawe nk'igicu cya rukokoma ibyaha byawe mbikuyeho nanuvuga akurikiyeho ngo ngarukira kuko nagucunguye amenya ibyo bintu amenya aya magambo urimo kwiyumva Uwiteka ari gusa nk'aho ari kuvugishwa Uwiteka yakunze Yakobo yakunze Isirayeli ku buryo ari gusa nk'aho avugishwa ujya Imana n'umuntu uburyo umuntu ajya gusa n'Imana Imana ijya kwita gusa n'umuntu mu marangamutima gukunda Imana ijya gusa nk'atwe Imana yakunze Isirayeli bigi kinanda ruga ngo kuko Imana yakunze abari mwisi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwiza wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho kuko Imana yakunze abari mwisi cyane bituma itanga umwana wayo ngo apfe ariko kumva gukunda umuntu cyane kugeza aho wica undi cyangwa kugira ngo kugeza aho wicisha undi bivuge gutyo kugeza aho utanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo apfe kuko Imana yakunze iki aba ari mwiza cyane njye mbivuga ibyo bintu sinjye mbasha kubisobanura gukunda urukundo Imana yakunze umuntu rukazamuka kugeza aho yumva Yesu agomba gupfa kugira ngo abantu bakire urukundo rwa rwagumanye rwinshi cyane urukundo rutegeka Imana ko Yesu apfa kubera umuntu ariko Imana yabonye iki mu muntu tuzabaza Imana tugira ngo ati Imana watuciye gukunda umuntu kugeza aho avuga ati aho bigeze kuko numva ngo urumana muri jye kuko numva urukundo nkunze abantu aho rungeze ruzamuka rugeze ahantu habasha kwiyumanganya na Yesu ntagenda apfe rwose urukundo tuzarusonerwa turwumve tugira mu ijoro ahubwo ubu ni agace tumenya agace noneho ngaha uwiteka aravuga ngo yewe Isirayeli we wibuke ibyo uri umugaragu wanjye none se umugabo kubura umugore we cyangwa se umugore kubura umugabo we umugabo kubura umugore wanjye kubura umugore wawe nyine ubwo uri umugabo we cyangwa umugore akagurira umugabo we uri umugabo wanjye kubivuga ubundi ari byo byari ngombwa ariko ni nko gushimangira ni kumva no kuvuga ngo mbanza ndimo kubyibuka neza ntabwo ari kwibuka neza ko ari umugabo wanjye we ntabwo ari kwibuka ko ari umugore wanjye we reka mbivuge yongera abyibuke mbese ni nko kwibutsa gushimangira gutongera kugaragaza iki kurimo nubwo ndebe gutya ndi umugabo wawe ubwo ndebe gutya ndi umugore wawe ibyo bintu cyangwa ndi fiyanse wawe mbese kwibutsa umukunzi wawe icyo ari cyo kuri wowe ntabwo aba yabyibagiwe ahubwo biba byakuzuye ku buryo wumva ushaka kubivuga kubwira ukunda kumwibutsa ko umukunda kumwibutsa isano mufitanye ukamwibutsa igipimo cy'urukundo umufitiye Uwiteka ati uri umugaragu wanjye ya Isirayeli we nibyo kuko nigeze kubikubwira ko ongera wibuke none ndabikubwiye uri umugaragu wanjye Yakobo we Imana ni proud Imana yishimiye no kongera kubisubiramo Imana ibivuga ku nshuro ya mbere twabonye ko yabivuze inshuro zigeze kuri ebyiri Uwiteka avuga ngo ngo uri umugaragu wanjye ni igihe wakuremye ari
kumenyesha ngo umugaragu wanjye Isirayeli sinzakwibagirwa. Mbega amagambo meza azi kubwirwa n'Uwiteka, amagambo nk'ayo ngayo Uwiteka akubwira ati uri umugaragu wanjye. Ndajya wowe nuko ijambo ry'Imana wumve ko urimo kubwirwa nonaha. Amina. Uwiteka ari kuvuga ngo uri umugaragu wanjye, uri umugaragu wanjye, ibuka. Hanyuma kandi sinzakwibagirwa. Hanyuma none uri umugaragu wanjye. Uwiteka ari gusubiramo iryo jambo. Ariko Uwiteka uyu munsi ijambo ko ryaba ryaje ari iryawe nanjye. Kubanza dukunzwe cyane nagusubaza, turakunzwe cyane mu ijuru. Uwiteka aje atubwira ngo uri umugaragu wanjye, ari kubisubiramo. Ariko ndashaka kuvuga impamvu rero yavugaga aya magambo ahanini. Nubwo tutasomye hejuru ngo tusome amagambo yose, hari ikibazo cy'abantu bari gusenga ibigirwamana batitaye ku Mana, badakunda Imana, badashaka no kuyumva. Noneho Uwiteka yagutegereza Abisirayeli bo, Uwiteka akabona, nako Uwiteka akabona Abisirayeli bo bari mu mwanya wo gusenga Imana yo mu ijuru gusa, bari kubona Imana imwe gusa yo mu ijuru kuko niriho nta n'iyindi koko. Mu mitima yabo harimo ko hariho Imana Uwiteka gusa. Uwiteka abibasomamo asanga nibwo bwoko buri kuri iyi si bwonyine burimo kubona Imana yo mu ijuru nk'Imana yo kuri nyine gusa. Uwiteka abibasomyemo aravuga ati aba bantu ukuntu ndi kubabona batandukanye n'abandi bo ku isi. Ari nayo mpamvu Uwiteka nyine yashyizeho, Uwiteka yahamagaye Aburahamu. Burya gahunda ahanini yakora kugira ngo kuri Aburahamu hazakomokweho ubwoko, ubwoko buzagaragaza Imana imwe yo mu ijuru ku isi. Kuko abandi bari mu bigirwamana basenga ibishushanyo, basenga ibyo babonye byose, Uwiteka avuga ati kuri Aburahamu niho hazakomoka ubwoko bukomeye, ubwoko nka eshantiyo, ubwoko butoranijwe bwo kuzagaragariza isi ko hariho Imana. Nubwo isi ugiye mu bindi bintu bari gusenga ibigirwamana, ariko kuri Aburahamu ubuzagaragaza Isaka, n'Isaka akabyara Yakobo, Yakobo akitwa Isirayeli. Ubwoko bwa Isirayeli buzaba eshantiyo, buzaba ubwoko mfashanyigisho bwo kwereka isi ko hariho Imana. Aha rero navuga ko Imana nk'uko ageze ahantu ibona ko ubwo bwoko Imana nko kwishima ikavuga iti ibyo natekereje kuko mpamagara Aburahamu ndi mu kubona byagezweho. Abisirayeli nibwo bwoko ndi kubona bwonyine buhagaze neza kuri iyi si buri kwerekana ko hariho Imana imwe ariyo jyewe. None reka nabwire mbese mu kubishimira reka nabavugishe. Uwiteka ati Yakobo we, Isirayeli we, umugaragu wanjye sinzakwibagirwa. Nijye wakuremye. Nanjye se wowe kuvuga ngo nijye wakuremye, bari bayo kandi Imana yabaremye nyine. Ariko ni ukuvuga ngo mumenye rwose ko muri abana banjye, muri abagaragu banjye, nijye wabaremye kandi ni ukuri. Muri abatoni banjye ndababona nkabona munyumva, ndabona mutandukanye n'abandi n'ubundi bwoko ku isi, ndabona mudahuje imigambi mibi y'abandi basuzugura. Uwiteka yerekana isere ko rwose abafata nk'abadasanzwe. Mu mutima w'Uwiteka harimo kuba abizeye badasanzwe. Aya magambo ari aha ngaha niba nayita imitoma, niba nayita amagambo y'urukundo, niba nayita ikimenyetso cy'uko koko isano y'Imana na Isirayeli ifite ukuntu ikomeye cyane, niba nayita iki, aya magambo na butuntu nayita, ariko ni amagambo Imana itabwira uwo wese. Ni amagambo agenewe kuko Isirayeli, ni amagambo agenewe umuntu ukijijwe, ni amagambo agenewe wowe wumva ijambo ry'Imana ukarikunda kandi ukumva ushaka kurishyira mu bikorwa, ni amagambo agenewe wowe ushaka Imana, ni amagambo agenewe wowe ushaka gukora ibyo Imana ishaka, ni amagambo agenewe abantu bitandukanye n'ab'isi, ni amagambo agenewe abantu bafite umwanya bahagazemo utandukanye n'indi myanya yo ku isi y'abantu bari ku isi, ni amagambo agenewe abantu bashaka Imana kandi bashaka kuyubaha. Aya magambo yakoze ku mutima cyane. Nuko Yakobo we, Isirayeli we, wibuke ibyo kuko uri umugaragu wanjye, nijye wakuremye, uri umugaragu wanjye Isirayeli,
ntuzakwibagirwa amina mbere magambo y'urukundo ngira ko mbere ikintu gikomeje ubundi muzi ko umuntu abaza kwihana iyi noneho imana reka ikavanaho ibyaha ikintu cyantangaje muri iri jambo uwiteka yavuze ngo neyuye ibicumuro byawe nk'igicu cyari kukoma uwiteka atiteye ko bose bari bihana niba ntino bakosheje abaje kuvanaho ibicumuro byabo mbere yuko bihana tugiye mbabwire tujye dushaka uburyo tuba abatoni b'imana uzi ko ushobora kubabarira gutera nihana ngo uwiteka ngo yeye ibicumuro byabo uko igicu cyari kukoma hanyuma uwiteka arakomeza ngo ibyaha byawe mbikuyeho nk'igicu burya tujya tugira utuntu dukosa tuba tubishaka cyangwa se tugenda tunabishaka abantu n'umwe niko bameze ariko hari icyo bita ibicumuro hari n'icyo bita ibyaha byose mu maso y'imana bikwiye kuvanwaho ibicumuro ntabwo itagenda gutwara duto dutoya umuntu agenda avamo buri kanya yenda gutyo akaba n'ibyaha nyine none byo biza kuko bifite imbaraga kubona ari icyaha kuko cyakozwe kinini kibyibushye aho kubiteka aba akeneye kuvanaho ibicumuro n'ibyaha byacu uwiteka avanaho ibicumuro akavanaho n'ibyaha ikintu rero cyantangaje cyagifite urukundo rw'imana kuri ubu bwoko ni ukuntu uwiteka baje kwiyura kw'ibicumuro akavanaho n'ibyaha by'abisirayeli mbere y'uko anasaba imbabazi aya ni amagambo yerekana yuko iyo uwiteka yagukunze hari ibidakurikizwa urega burya iyo ufite hari aho yose yavuze hamwe aravuga ngo ubundi musanga yuko handitswe ngo ijisho ribonerwe irindi ngo ariko ngewe ndavuze ngo mukunde abanzi banyu mwifurize ibyiza ababangiriza ngo ariko ngewe ndavuze ngo yo umurimo ari uwawe ngewe ndwanditse ibitabo icyo ndi kuvuga igitabo wanditse ntibabwire ko avuga atari kwa ngaha ndumva tubashaka kumvikana gutya ukagira nk'intero yose uva no muyinda ukayisimbuza indi yuko ibyo ukavuga uti nimbivuga gutya niho bijyanye n'uko nshaka byumvikana kuko igitabo ni icyawe ntawe ubwije impaka ngo neza kuki aha ngaha mbona ari inyuguti yahinduye cyangwa se hari umurongo yavanyemo gutyo cyangwa se yashyizemo n'undi igitabo ni icyawe niyo mpamvu isa yesu yavuze ngo umusazi rwose kwa ndetse ngo umuntu ntabwo ukubita urushyi ujye ugira gute umusubizi ariko ugenda avuze ngo umuntu ntabwo ukubita urushyi cyangwa ugihindukiza ukubita n'ahandi ariko cyane cyane ngo umuntu ngo ijisho rihorerwe irindi uko ubona gukoreye mbese ariko nawe umwishyura ariko ugenda avuze ngo ni yesu wavugaga nyine ugenda avuze ngo mbese yatanze ubusobanuro cyangwa se apudete y'ibyo yavuze mbere kuko ni ibye yesu yatanze amategeko mbere none arashaka apudete arashaka ko ibintu byumvikana kurusha mbere bitewe n'uko abantu nyine bagomba kumva kurushaho aha naho imana niyo itubabariye ibyaha ntawe uri gutuma ufite ubushobozi bwo kutubabariye ibyaha uretse imana aha naho niba imana yifatiye umwanzuro wo kuvuga ati njye kubera ko ubwoko bukunze kubera ko bunyubaha kubera yuko batajya bayirwa amana ngewe nk'imana mvanyeho ibicumuro byabo mvanyeho n'ibyaha byabo reka mbwira ikindi kintu kizaba nyuma ubundi abisirayeli burya bafite isezerano muzasoma mu Roma ibice bya nyuma bafite isezerano ry'uko bose bazajya mu ijuru abisirayeli ni ubwoko bw'imana bwatoranyijwe ngo umukiza ngo azaza ngo avane icyaha ku bisirayeli
nimuzakivanira umukiza cyangwa Mesiya ngo nazo zabana icyaha ubwoko bwa Isirayeli bakire batyo nyine bose. Ntabwo biri gukorerwa abandi ariko bizakorerwa Abisirayeli. Niyo mpamvu navuze ngo tujye dushaka uburyo Imana ibona dufite imitima ihuje n'uko ishaka. Ubu ntege kuba kuri Dawidi. Dawidi yigeze amakosa akomeye n'ibyaha bikomeye cyane ariko nibo bantu bashimwa cyane muri Bibiliya. Kubera ko umutima wa Dawidi urahuje n'uko Imana ishaka. Aba nabo Imana bavaneho ibicumuro n'ibyaha mbere y'uko bihana. Impamvu yavuze berekanye yibereke. Kuko amagambo akurikira abana bavuga ngo ngarukira kuko nagucunguye. Imana imaze kubaneho ibyaha byabo ntibabwire noneho ngo mungarukire. Mungarukire kuko nabacunguye. Iyo Imana yagukunze imbabazi ziza mbere yo kwihana. Kugira umutima nawe ugeza aho Imana ivuga ngo mbere y'uko nayihana ndamubabariye aho hantu cyangwa ngo tuhagere twese. Imana ijya ikwiye kuvuga iti uyu muntu nubwo atarihana ariko ndamubabariye nkurikije ukuntu ateye n'umunezero ko ari bwihane amaherezo. Yarakoresheje ariko nubwo atarajya mu rusengero ngo yihane cyangwa se nubwo ataravuga ngo Mana mpe imbabazi ariko nzi ko amaherezo azihana kuko muri we harimo umutima wo guca bugufi imbere yanjye. Reka ntabwo agenesha ko ntabwo bimuha imbabazi kuko n'ubundi nzi ko ari bwihane. Nzi ko ari bwihane kuko byamubabaje. Yakoze ibintu byamubabaje yenda ntarabona kubera impamvu zitandukanye ntarabona umwanya ngo yihane ariko nzi ko yazihana byaje bimukunze. Nzi ko ari bwihane reka muhe imbabazi. Uwiteka ati mbaje kuvanaho ibicumuro byanyu mvanyeho n'ibyaha byanyu ngaho noneho nimugarukire basi. Mungarukire dore nababariye kandi rwose navanyeho ibicumuro navanyeho n'ibyaha byanyu ubuse bwo mwagarutse. Witeka kubaganiza nk'ubwaneza fiyanse we twe navanyeho ibyaha byanyu cyane n'ibicumuro mwagarutse koko nk'ubwo mwagarutse koko kuko nababariye wakwiteka kubibutsa kuko ntibakwihana. Witeka kavuga ati mba namaze gukora ariko nabarabona barugize garuka garuka kamera. Yewe nakwabonye kuko namaze kugukunda ntako nakubwira naragukunze wagashaka naragukunze cyane nanakubabariye ariko wagarutse kuko witeka guhendahenda ngo bagarukire ariko yamaze kubaha imbabazi deje nabacunge cyane nuzi ko nagiye ku musaraba rwose ari we mpfira niwe napfiriye cyagihe burya ndi ku musaraba amaraso yari arimo kujejeta abanteye icumu n'umuntu bavuma cyangwa ubundi niwe napfiriye rwose ariko nakubabariye wagarutse kuko witeka guhendahenda ariko yamaze kukwereka ko agukunda kandi ko n'imbabazi zikwiriye rwose kandi ko nazihawe ariko nyuma yo gukora ibintu byo kuguha imbabazi ariko wateka byose garuka kamena ntabwo uzi neza aho ugeze yego nakubabariye ariko siwe ntabwo uzi ntabwo ubona aho ugeze garuka rwose garuka kuko ari kuvugira ngo nyine garuka imbabazi zabonetse ariko garuka nawe urabona ko rwose wari ugiye garuka rwose ni igihe wagucunguye naragucunguye garuka rwose tujye gusenga Imana. Uwiteka aragukunda kuguha imbabazi by'Uwiteka si iby'umusaba ariko guhendahenda ati ibyo byose nta kindi nakoretse ndetse ko nakubabariye nta kindi nakore kindi ariko byose nabibwirize rwose ugaruke ndagukunda garuka nakubabariye rwose ariko garuka aho ntugeze urahabona nawe garuka rwose nakubabariye garuka wino ndagukunda uri inshuti yanjye ntabwo nifuza ko wazarimbuka garuka rwose tujye gusenga Imana. Imana y'urukundo Imana yakunze Abisirayeli gutya niyo ndi kuvuga niba ukunda nk'uko ikunda abangaba twebwe turi Abisirayeli mu buryo bw'umwuka ntabwo dutaniye n'abangaba turi nk'abangaba mu buryo bw'umwuka ntimubifuze ntimubagirire ishyari. Yesu yamaze kubikemura turabizeye natwe mu buryo bw'umwuka turi kubwirwa ngo ibicumuro byanyu nabivayo nabyeyuye ndetse nabagiye ibyaha byose mwe mufite agushaka umugabo rwose nawe rwose mushyira mu gaciro ndetse kuko niba bakunda gutyo mwe mutanezeza rwose bazi garuka kugira munezeze Imana yakubabarije. Amena. Yesu yamaze gukora umurimo wo kuducungura yavanyeho ibyaha byacu n'amaraso ye ariko garuka kamena naragucunguye koko namaze gupfa narapfuye ndanahambwa ndazuka niwe napfiriye cyane ariko
byose garuka ubwo nakoze umurimo agucungura navanye ibyaha byawe kuko amaraso yanjye garuka kamemo ngwino nyubaha rwose garuka garuka aho rugeze garukira aho ngaho ngwino namaze gukemura ikibazo kuko amaraso yanjye garuka ngwino tugiye gusenga Imana mu mutima wawe tekereza iyo se amaze gukemura ikibazo kuko ibicumura n'ibyaha byawe yarabifiriye wamaze kumwemera kuko uri umwisirayeli mu buryo bw'umwuka iyo se yakemuye ikibazo ariko byose aho ugeze ugenda muri iyi si n'ibyo urimo muri iyi minsi nawe birakwereka aho ugeze utana kuko ntiwagaruka utagiye witeguye mugaruki nuko abandi gari aho bageze ibyo byose ibicumura n'ibyaha bibanyaho mugarukire narabacunguye ariko mugarukire mushyireho akantu namwe naba imbabazi murazifite mwanazihawe yesu ari kukwingira ubu ngubu ubu ndi kubabwira yesu wawe undi wapfuye akamena amaraso ye ku musaraba akababazwa bakamusuzugura bakamwambika ubusa bakamumanika ku giti avanayo ikibazo cy'ibicumuro byawe n'ibyaha bugiye bivanyeho cyagiye ku musaraba kuko wamwemeye amena yesu yamaze kuvanaho ibicumuro byawe yavanyeho ibyaha byawe ku musaraba burya nibyo yahaniwe ntabwo yesu yiyahuye ntabwo yesu yakinaga ari ku musaraba yari arimo gukemura ikibazo cyawe cy'ibicumuro n'ibyaha abivanaho kuko waramwemeye ubu ngubu ibyo yarabihaniwe cya gihe garuka nari maze nko ku musaraba ariko garuka ibyo ari byose garuka naragucunguye karuseka imana mwami yesu warakoze cyane wakemuye ikibazo cy'ibicumuro n'ibyaha byacu ku musaraba amaraso wamennye yabaye ikiguzi cy'ibyo byose abakwemeye twese twamaze guhabwa imbabazi kubw'amaraso yawe kuko umaze kuba ikiguzi kubw'ibyaha byacu ariko none ijambo rije rivuga ngo nubwo nabikoze gutyo bwose nimugarukire mugarukire narabacunguye ku musaraba narabikoze kuko narabacunguye ariko nimugarukire aho mwari mugeze mugenda nimugarukire domitura mugarukire mwitana mwikomeza gutana nimugarukire mwami yesu aho ndakubwira simbazi bamwe ndabazi bari hafi yanjye abandi bazabyumva nyuma ariko hari aho kubona buri wese yarageze agenda baragenda bajya hehe baragenda bajya kure yawe ariko ijambo rije babo nibagarukire wakemuye ikibazo cyabo kuko cy'ibicumuro n'ibyaha ariko uri kuvuga ngo nibagarukire uri kubinginga uri kuvuga ko imbabazi zabonetse ku musaraba wamennye amaraso yawe habonetse imbabazi ku bakwemeye bose ariko abari gutana bajya kure uyu munsi uyu mwanya uravuze ngo nibagarukire bagusange ndi kugusaba kugira ngo umwami yesu usobanure buri wese wumvira ijambo aho yarageze agenda agarukire byabaye mu izina rya yesu amen.